Mbabajirwe, ndababaye, meze nk'utaziyongana, uburibwe budashira. Sahura umerewe neza, ijoro rirakunyibuza, ninda gusira ibikomere byanje. Ndakwifuriza guhirwa. Uyu mureba ni Vestina wakoze indirimbo arimo arira amarira ababaje cyane, ndetse ubona ko afite agahinda. Nawe urimo urabibona kuri iyo videwo, arimo ari kurira, ari kuririmbira umugabo we bwa nyuma anamusezeraho, ari kuvuga ngo ko nzi ko wankundaga kandi nanjye ngukunda, niki kidutandukanyije koko? Kugira ngo iyi videwo ye ayikore, mu minsi ishize ari ku Isimbi TV yagaragaje yuko atabanye n'umugabo we neza, ari nabwo ari kubwira murumuna we Dorcas, amubwira ngo ntuzashake ukiri muto, uzabanze ukure utegereze icyo Imana izagukorera. Arimwe amwinginga aravuga ngo nyaboneka ntuzanenguhe, uzambabarire, uzabanze ushyire ubwenge ku gihe utegereze. Ni njyewe wagiye ubihubutse nkurikiye amafaranga, nureba ukuntu meze. Arimo amuhugura nyine nka mukuru we ahugura murumuna we. Mu kanya gashize nka nyuma y'amasaha 3 nibwo ubutumwa bwe bwagiye hanze, ari ubwiyandikiye abusohoye ku mbuga ze nkoranyambaga, harimo WhatsApp ndetse na Twitter na Facebook na Instagram, niho ubutumwa bwe bwaciye. Ubwo rero ntago yari amakabya nkuru, ibyo turi kubabwira ni ibyanyabyo.